kuzimiriko barayiprotekesha igitaye kuziba imirimo yawe kiba bari kibazo mu muhanda kiba bari kibazo mu itorero ubuzima ubundi umuntu usubye urindi paketi imyaka yanyu ufite hasigaye gusa gukora neza mukajya imirimo myiza ni parfe ni ko umutima wanjye parfe nziza hagati y'abapaka parfe parfe nziza ninde ufite umeze nka parfe nziza cyangwa mwitoya iyo umuntu atabaye parfe nziza wagira imirimo myiza akagira imirimo mibi azana yakanyarubaka kijya kuba cyanyarubaka uriya nyarubaka nta mutima mubi kigira umutima mubi n'inzoka iza kubwira yo yarakaye kera ni umutima mubi inzoka ariko nyarubaka nta mutima mubi kigira nyarubaka ikoze gusa mu ruba iziraba pasipo kutubu
buzima bwawe. Cyo gutuma abantu benshi bakora ifaranga ariko imbuto ziratandukana. Ikibazo si ifaranga, ni ukura amahoro. Amahoro Yesu atanga araruta amafaranga yo kuri banki zose. Ubutunzi bukomeye ni amahoro. Abantu bafite amahoro mu miryango yabo uzabikira mu yoshimira Imana uyatange n'igitabo. Yesu aravuga ngo icyo basigiye ngo ni amahoro. Ukora imirimo myiza kunezeza abantu udafite zigira ngo utopakike ufite amahoro. Kandi iyo umuntu afite amahoro azayahesha abandi nyuma yo kubona uko bakanisa turumba n'abantu batakaje amahoro y'Imana akabona amahoro akadurumbanya n'abandi akavuga ngo turumbanye ibara turumbanye. Hari abantu baturumbanye kubera ko nta mahoro y'Imana bafite, ariko Yesu aravuga ngo amahoro basigiye ugomba kugira amahoro. Kandi amahoro wanasifiwe. Haleluya. Yesu wengine anagize kamukanda kawagira ngo amahoro ya Kristo n'ukuri. Hari amahoro Imana izisura, hari amahoro Imana ituye, hari amahoro. Kiyo Yesu gikomeye hari Imana haba amahoro. Naho shitana hari abimijyane na ibivuka no kwihangana. Uwo Kristo no kwihangana kuba kuba no kwihangana. Haleluya. Kuba mu buzima bwose no kwihangana. Yakobo arakutumye ku 12 aravuga ngo ahinga bihangana bibagerageza bari mu mpaka kwihangana. Ari mu bibazo kwihangana kubana muri kora hari hamwe ariko rarime kuma isa was ya bazari sake Beza ya kumiza mshini Kenya nziza bamutese n'umuntu utarimo sitani na pepo uzawiha niyo kugira ngo urwanye kumenyeza wiha ayo babiranga niyo bagerageza kuko Kristo bwiza ubwiha kudakurikiza ibiki n'ubwihanga. Sinyabwiye umuntu washinye wakizaga na tata ko cyane amezi 3 dufite abantu bafite iya mazaga na tata ya muri ngo yakishije kuzana ino tubagenda na Imana cyakishyura barana yakiramusoro kumeza aramubwira ngo yapetese Imana bibitegereza imbere n'inyuma yerekeye abana arabana baje mu Kristo ayandi bahiga Haleluya. Ibigeragezo byose tupe itamba kuba naso kugira ngo zikure muri korali zikure mu kiyumbe zikure muri pombe kugira neza umushinga wo kugira neza abantu barari ibiki zatubwiye bindi bisa n'iziryo bindi kugira nabi satani uza kupotingi kugira nabi Imana nayo hari walitwani aravuga ngo n'ubwo kugira neza ngo n'ubuzwa no kubura ubushobozi bwa kutabikoze Imana izo kugira neza kuba bikoze kandi kugira neza umuntu w'irima shinga mwiza tugomba gushakana habe n'ubuzokuta wari kifashe mu nzira bafakaza ariko uzubasengera biwo kuti ariko dukeneye abantu bagira neza ariko tuza bagira neza takamuriza ariko tawugira mutabaye kugira neza zumugira abandi bantu bava ngo doshe yaciye igituma bigapumpa bikunyira kandi nawe yakiye abandi siza handi nigeze kumva ngo umuntu yamagisha ngumwana wabo bagiye gushaka ngo mbere y'uko amahasha ashaka bari yose ibyo se birakureba uriya mukobwa se niwe wakurushije kubona uwiwe amapepo y'abagabo nabi dufite abagabo kugira bana we turabashambuye muri sosiyete yacu yabikuye mu haturi ingaragaza zikaberwa umuhanda ariko ubu nyine dufite ibintu
nimugire neza mu izina rya Yesu. N'ibyo bizatuma mugendera mu gushora ingeso zacu zigaragarira Imana. Ingeso nziza. Ingeso nziza. Ingeso nziza hagati y'abapagani. Ingeso nziza ni pafe nziza. Ingeso zazimuka, ingeso zazimuka. Baza mugenzi wawe, dore uriya wasinziriye. Urasinzaraye.
ukenera kuba umuco uzukora ibintu binezeza Imana tugatwara umwanya munini wo kuneza abantu bananije Yesu yabagaburiye imikate abantu 5,000 agaburiye 4,000 bitarimo gatabara abagore n'abana ariko baramubambara tugatekereza gusoma neza ibisoko ariko imirimo yawe ibabone imirimo yawe myiza ayibone guhimbaza. Haleluya. Amen. Abantu babivuyemo abantu barabavuze cyane nibashaka kugaragara kuri bibisi abandi baje kuri mutandaho iki kiri umutima wawe ntakizoshi kuko yuko bakutabaza neza abantu bakuvuze nibashaka bazo kugerekeho bagerekeho iparana n'isifa bazokuvuga bakuvuge ko batanga ifaranga ngo twabifaranga kugira ngo uvuge niba twakorwa izabo twumvikanire mu bijyamo haguha ifaranga bano bantu b'ibyihe no kumenya kuvuga kugira ngo uri gutanga abantu bari ifaranga imbere y'Imana baraseze ejo muri Imana yatubwira ngo hari abantu bahawe ifaranga n'uturere tw'Imana yatubwiye n'amazina yatubwiye kugira ngo babe kutuka bagagiye mbere twavuze ijambo rikomeye yaravuze ngo niba izina kimwe warihesha abantu mukape urihakubira bihesha Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Imirimo yawe cyangwa kwicara mu itorero kwandi keretse imirimo yawe imirimo izivuga kandi imirimo n'Imana izohemba imirimo n'izohanwa imirimo yawe izoguha ikibazo cyo kwishyira imirimo yawe izoha gusubire hanze maze ubugingo bwawe n'umutima wawe ngo si imirimo ufite n'iki turacyafite amahirwe y'uko tworeka imirimo mibi tugakora imirimo myiza. Haleluya. Amen. Abariko dukora kugira ngo imirimo yacu y'umuco iperereza zacu kumenyekana imbere y'abantu muri abandi bantu n'ubwo isi yuzuye umwijima n'ubwo isi itazumva ariko kuvaho nta Imana izokubona ngo kubera isi itakize Imana izokubaza ngo ese mu giti cyawe wakoze iki wese izihe gute wakoze igihe mirimo Imana yaturemeye gukora imirimo myiza muri Kristo Yesu kandi uwo mirimo kugira ngo tuyigendere maze ubugingo bwawe n'umutima wawe wese iminsi maze ndayizi iyo nsigaye siyizi ariko uyu munsi Imana yoguhamagara ufite iyihe imirimo yawe myiza izoguhesha kwemerwa mu bwami bw'Imana imirimo yawe niba unamyemwo izotugutishira. Haleluya. Ikibazo gihabwa n'imirimo umuntu si isura umuntu sitaye umuntu si faranga umuntu si ibyo yikora umuntu ni imirimo iyo umuntu afite imirimo myiza agira agaciro imbere y'amaso y'Imana agira agaciro imbere y'Imana. Imana idufashe.